Abo ni bamwe mu baturage bari baje kureba ibandi ryari ryibye telefone y'umuntu wageragezaga kwambuka ikiraro kiri Nyabugogo ajya mu Gatsata, aho ibandi ryamushikuje telefone ndetse rigahita ryinjira mu mwobo uri aho hafi aho ngaho. Abo bantu rero bari bahuruye ngo baze barebe iryo bandi ndetse ryari ryinjiye muri uwo mwobo, haje inzego zishinzwe umutekano nazo ziza kureba icyo kibazo cyabaye, ariko ibandi bakomeje kuribura aho ryinjiye mu mwobo uhari. Abaturage nabo banze kurambirwa barakomeza barategereza ibyo bibereye Nyabugogo aka kanya. Reka nkwereke uwo mwobo ukuntu wari umeze, zinjiyemo niho yuko atakibasha guhagarara no gusohoka. Yashatse kugwana n'inzego z'umutekano gusa bahisemo bafata bakabambika ipingu, ubundi bakabatwara. Mu kumenya ko iki gikorwa cyatangiye ndetse n'abatangiranye na kino gikorwa twaganiriye maze bire neza. Komera cyane akavura, ndabona kakukubisa ariko yihangana. Ibi bintu byahereye ryari ku inuhundura kugeza ubwo umuntu yinjiye hariya, bambwiye ko umwe mu bagerageje kureba ko uri ririya bantu ryaba ririmo hariya. Byatangiye bite? Saa kumi n'ebyiri za mu gitondo. Ni hari hari. Yego. Umuntu barwanaga yari umunyonzi, yari mugenzi we, byatangiye bite? Wowe wafite telefone? Ni umuntu usanzwe? Umuntu wigenderaga. Hanyuma uri mu bantu binjiye hariya rero? Winjiyemo. Usanga imbere bimeze bite muri rusange? Imbere harimo ibintu byinshi, bagasamo imifuka, ibiki, harimo amazi, harimo n'ikilometero na metero magana abiri. Kilometero na metero magana abiri? Kuko kwagenda kugerayo ni nk'isaha nyuma. Ni nk'isaha? Uzamuka ruguru iriya, umuhanda uhera hano ku muhanda kugera ruguru iriya, haba ari munsi ya gare? Urenga gare. Urenga gare. Ubwo ntiyaba habana no kwitwaza itoroshi? Bivuze ngo basanzwe n'ubundi marimbo wenda zifite n'isenga ziberamo hariya ziryamamo? Harimo rogari nyinshi? Warashe kumugeraho cyangwa muhagarika inzira? Twagezeyo turangije aratubwiye ngo ntabwo nzi. Wabonye masi ku maso? Yego. Ahita akubwira ko atagomba gusohokamo. Telefone yibye, arayifite, yayitaye, bimeze bite? Ngo ntajya asubunga, kuzunga ubwo ni iki? Ntajya asubiza icyo yafashe. Nyirukwiyibwa nta kibazo yaba yamuhungabanyije, wenda hari arimo kurwana, nawe abikomerekeyemo byari bigenze bite? Yamuteye icyuma? Ni abantu bangahe bagerageje kumusangamo? Bari bane. Hanyuma yababwiye ko adashobora gusohokamo? Nta bwoba se afite, wenda ko adashobora kumusangamo, wenda bagakoresha nk'intwaro, mwumvise nta bwoba afite bwo kuba hari abamusangamo? Ntabwo uzi ko barajyayo, bivuze ngo wowe wiyakiriye. Usanga ukorera muri kano gace ka Nyabugogo? Uri mugenzi wigenderaga? Witambukiraga bisanzwe? Bavugaga ko hariya kunkunda amahoro n'ubundi ngo muri ino minsi ari ukuntu ngo. Nta makuru bifite. Uri muntu winjiyemo rero, dore ukuntu yatesheje abantu umutwe kuva mu gitondo, akazi kahagaze, inzego z'umutekano nazo zataye akanya kanini cyane, nta kintu yazorohereje. Nk'umuturage winjiyemo ni iki usaba? Hari abari kuvuga ati ese ubundi bwamurasiyemo bikagira nzira, niba bamumenye ko ari igisambo kandi yangije byinshi, yatuye n'abantu ibyuma. Hari abari gutanga imanzi ati bamurashe, wowe urabyumva ute nk'umuntu winjiyemo? Nyine rero n'umutekano ntaho udazihari, bumva bamubonye, ubwoko bwe yumva araza bakamurasa, ariko kubwiye ripoti yindi ntacyo bamutwara, bamushyikiriza ubutabera. Yego, wowe nk'umwanzuro nakomeza kunanirwa, niba wumva ari wowe mwanzuro wafata? Urumva ari cyo cy'ingenzi? Urakoze cyane, turagushimiye. Byaje kugenda amasaha arisunika, ariko ibandi riza kurambirwa rivamo, ndetse baranarifata barishyira ku mapingu barijyana, inzego zishinzwe umutekano zirarijyana kuribaza uko bimeze, gusa ryakomezaga gusubiza ko ritasubiza icyo ryafashe, ko ryafashe ritaruka.